Ndagushuje mu izina rya Yesu w'i Nazareti. Nkuko twari twabitangaje wenda ku bantu byagezeho, twavuze ko ari message Imana yaduhaye turi mu rusengero mu gitondo dusenga turaza kwitangaza. Iyo message nayindi jyankunda kuzinduka mu gitondo kare kare ajya gusenga mu rusengero mu materaniro nkabanza yo ngasenga ngafata umwanya ni gusenga cyangwa se ni gusengera abantu twatubana mu bihe bitandukanye. Rero ndimo ndasenga umwuka w'Imana anzanira amasengesho yo kwiriza y'iminsi itatu. Amasengesho yo kwiriza y'iminsi itatu n'amasengesho numvaga nzasenga nge nyine ari ku mwuka w'Imana. Uko nakomeza gusenga ngina nganiriza ko amasengesho ngomba kuyatangaza kuko hari abantu bazayasenga cyangwa se bakaza tukayasengana by'umwihariko turi kumwe. Rero ana amasengesho y'iminsi itatu, amasengesho y'imbaraga, icyanditswe cy'abasinego y'amasengesho iri muri Yesaya 33 murongo wa 9 avuga ngo ituma basama niyo ituma babyara. Buri muntu wese afite inda twite igihe kinini igomba kuvuka. N'Imana ikubwiye ngo nzakugirira neza, nzakora ibi nibi nibi nibi. Buryo watangiye gusama, aba wasamye batangiye gutwita, ari abantu batwise amasezerano igihe kinini kuvuka kwayo byarananiranye kubera impamvu igihe zitandukanye. Ayo masengesho ni amasengesho aguhibise ukabyara. Ibyo utwite ugomba kubibyara mu izina rya Yesu muri ano masengesho y'iminsi itatu. By'umwihariko amasengesho nzasengera Rukomo ku rusengero rwacu kuri Rwanda Christian Revival Church Astor ry'ubwo wa Kristo mu Rwanda. Rikora no Rukomo neza mu mujyi ku bantu baturuka Iremera mu giporoso cya Sinyabugogo ufatanye nimo imodoka kugeza Nyagatare ugafata moto y'igihumbi kugeza neza cyangwa se ugategera rimwe iva aho ngaho mvuze Iremera cya Sinyabugogo ugategera rimwe wagize amahirwe ukayibona nubwo ari zaguruka saa 9 zaguruka saa 5 wagize amahirwe hari iti kuzanira rimwe ariko nubwo buryo hari abantu be bajya bahamagara ati Fabrice ataho waba uri hose twagusanga tugasengana reka tugusange mu rugo nk'abahakanira. Rero muhawe karibu muri amasengesho y'iminsi itatu twiyiriza. Kwiyiriza ntabwo ari uku ari ukurya utubombo udusukari oya, cyo kora amazi ushobora kuyanywa amazi y'umugezi, ariko ibintu by'amasukari n'ibiki n'amasengesho nyine yo kwiyiriza. Aregeye ya ngombwa ko tuzirika igifu kubera ibintu namwe turambiwe, agasuzuguro k'abadayimoni turambiwe, ibirwara turambiwe, cyangwa se ibintu bidahinduka turambiwe, cyangwa suzima turambiwe, bikangombwa ko twinjira mu masengesho tukarwana amasengesho y'imbaraga. Kwiriza bijya bigira izindi mbaraga. Nigeze kubabwira iminsi ishize iby'Imana yankoreye mu masengesho narimvuye muri iminsi itatu yo kwiriza, suko nibundi nasanzwe niriza, ariko ayangaya umwuka w'Imana yambwiye kuyatangaza. Ubwo Imana ishobora kuba hari ibyo igambiriye gukora kuko n'amasengesho twumva tugiye guhagura cyane ivuga butumwa ryacu. Rero hari ibintu urambiwe, nanjye hari ibyo ndambiwe, numva nanjye hari ibyo ndambiwe, hari agasuzuguro k'abadayimoni turambiwe, hari ibintu nandimo negura kuvuga iminsi iri imbere. Ibintu twagiye duhura nabyo muri ivuga butumwa dukomerekeramo ari ugakoreza mesaje cyangwa se umudiya agukomeretsa nagukomeretsa ahubwo ameze nk'ibikwasi. Kandi rimwe na rimwe ibyo bavuga usanga ari ukuri, ati Fabrice ufite amavuta Imana ikora ibitangaza, nariko ahantu ukorera amavideo ibyuma n'iki kora amavideo uzayishaka kudutambaro ngo ibitenge nzabibumvisha iminsi iri imbere ngo ushyire inyuma ngo uteye n'imisumari ngo iki ngo ahantu ngo ukore ngo akastudio keza utuntu nk'utwo. Umva ibyo byose ni agasuzuguro k'abadayimoni, hari ibyo nyine bavuga ukabona ni ukuri, ariko kubera ubushobozi ukabura nyine icyo ubikoraho. Aregeye nawe ibyo bakuvuga ubona ari ukuri ariko ukabura icyo ubikoraho. Natwe rero ni muri ubwo buryo, rimwe na rimwe ibyo bavuga ari ukuri ariko ukabura icyo ubikoraho nyine kubera ubushobozi. Ntabwo turabafundira ibyo, ntabwo twabivamo ntabwo twabivamo nuko. Ariko nyine urumva hari ibyo ndambiwe, ari agasuzuguro k'abadayimoni ndambiwe, Imana ikampa akampa ahantu hanjye gukorera, niyo yaba ari inzu yanjye, niyo yaba idahenze cyane idahambaye cyane, ariko ari ahanjye afite amasuku ari ahanjye. Rimwe na rimwe umuntu akakubwira nk'iyo mesaje nk'iyo rekodi n'ahantu uri gukorera iyo videwo ari n'ahantu byo wanakodesheje
wanakosheje cyangwa no kwishyura ari ikibazo ari ahantu wakodesheje. Urumva ari n'ahantu wakodesheje, urumva rero birushaho kugira. Ariko akenshi 90% aba ari ukuri ibyo bavuga, nubwo ibyo tuvuga rimwe na rimwe biturya, ariko aba ariko kuri. Rero tugomba gusenga Imana igahindura ibihe n'amateka, n'amasengesho yo kwiriza, n'amasengesho y'intambara, n'amasengesho yo kubohoka, n'amasengesho yo kubyara. Indu twita igomba kuvuka mu izina rya Yesu. Iyo ni imvugo y'umwuka, numve ko ari ndanyanda nubwo zihari, ariko ni imvugo y'umwuka. Hari ubukwe umaze igihe kinini utwite, hari ibintu, hari amadosiye, hari ibintu buri wese arabyumva ku ruhande rwe, bijyanye no kwizera kwe cyangwa se n'uruhande rwe. Hari ibintu twite igihe kinini byanze kuvuga, amasengesho nayo kubwira Imana igatanga ibise ukabyara. Hari ibintu tuba turambiwe. Rero Imana irimo irakora, irakiza indwara zikomeye nk'izo maze iminsi mwumva. Uburetse Imana ishaka muri ano masengesho, hari ibyo ishaka. Kuba mvuga ko tuzasenga tunafungura imiryango ku bantu bifuza kuza gusengana nanjye, by'umwihariko ntabwo twirengagije icyorezo cya COVID-19. Ni urusengero rugari, ni hagari, ibyo ngibyo turabizi ko bihari kandi tugomba gusenga ariko tunabyirinda mu buryo bwiza. Rero ku bantu bifuza kuzaza baturutse ahantu hagiye hatandukanye hano mu Rwanda cyangwa se n'ahandi, nshobora kuzatanga nimero ya telefone umuntu uzajya bayobora ahantu mwadusanga turi gusengera. Wenda nyo ushaka kutambona kubera amasengesho nyine nsa ninjiyemo cyangwa se izindi gahunda n'abantu mu buryo butandukanye, babakuyobora. Hari abantu barwaye ibirwara bikomeye, abajya babagaya ati aho waba uri hose twagusangayo. Rero muhawe ikaze, guhera ku wa gatatu mu gitondo kugeza ku wa gatandatu mu gitondo tuzatwaziritse ibifu, turimo duhamagara Imana, turimo dusenga, turi masengesho yo gusenga, amasengesho y'intambara. Dore ko ubishoboye ngwino dusengane, utazavuga ngo utazagira umuntu abantu bajya bambwira ngo reka tuguhe imitwaro Fabrice, tuguhe imitwaro, vaho dusengane nawo mutwaro wawe, dusengane umutwaro twinjye amasengesho. Ubona abakozi Imana bambarira imbaraga, ubona abakozi Imana bakura amavuta n'imbaraga mu izina rya Yesu. Ni mu masengesho rero, amasengesho ajya akingura imiryango. Wenda muri ino minsi tubitangaje mbere y'uko wa gatatu kugira ngo abantu bayitegure. Wenda kwa n'ubusha ku kazi hari aho byashoboka ko babikora, ushobora wenda gutegura ibihe byategura akazi kawe no gutegura ukagira ukuntu bitegura kugira ngo amasengesho uzayabemo, by'umwihariko turi kumwe cyangwa se kuri za social media nko kuri YouTube cyangwa se mu magurupe. Tuzaba turimo dusenga n'abasengesho, numva Imana izakoramo ibintu bikomeye. Kuko ndi mu bantu bati batateganyaga kwiriza vuba, ariko natunguwe no kumva Imana amasengesho, n'amasengesho y'umukwabo, n'amasengesho y'imbaraga, n'amasengesho Imana izakoreramo ibitangaza nkuko isanzwe ibikora. Yabikoraga atari masengesho yo kwiriza, noneho wowe bwo bizagenda gute? Yesu yavumye igiti cy'umutini. Yesu yavumye igiti cy'umutini, abigishwa akishatse imbuto arazibura arakivuma. Ejo ba Petero bagarutse avuga ati Yesu uziko cya giti cyumye giherere mu mizi. Yesu arabwira ngo mwagira kwizera kungana nk'akabuto ka sinapi, mwabwira uyu musozi ukabimuka. Rero hari ibintu Yesu azahera mu mizi muri ano masengesho, ibigutera Imana izabihere mu mizi, ibirandure mu izina rya Yesu. Icyo giti cyumye giherere mu mizi, ndi gusenga Imana ngo izabihere mu mizi, gira ibintu ihera mu mizi. Niba ari agatenge bagutwaye, niba ari akantu ari umusatsi bagutwaye, niba ari akantu kose, Imana ibihere mu mizi, ibihere mu gisekuruza cy'iwanyu, ibihere mu mizi ukivuka, byo bagutongera, ibyo bakumurika ukivuka, Imana ibihere mu mizi, aho bipfira irahazi, ibihere mu mizi. Bantu basengesho Imana ibihere mu mizi, ye kubica hejuru, ahubwo ibihere mu mizi. Rero Yesu akomeze kubarinda. Nibingi nuvaga ko tuzatambutsa, wenda muri iyo minsi turatunyuzaho inyigisho zo kwiza nibidushobokera, ariko ndifuza ko ayo masengesho uzayasenga aho uzaba uherereye hirya no hino. Amasengesho uzayasenge, Imana irareba, my friend, Imana irareba. Uzasenga uvuga ati Imana, aya masengesho ya Bohorwa TV,
amasengesho Fabrice yagiye muyatangaje nanjye ndayasenze wiyiriza huri Imana izaguha umugisha kandi Imana izakubohora uzatangira kubona ibyo utabonaga uzatangira kurota ibyo utabonaga parotaga abantu muri kurota mwamba mwakoze ubukwe umwuka w'urupfu uzakurekura abantu murota murya iyo myuka izakurekura abantu murota musambanwa iyo myuka izakurekura abantu murota muri iwanyu iyo myuka izakurekura izo nyatsi n'imitongero ibyo byahambiriwe umwuka kwizenguruka w'uruze rero izabarekura mwiyirise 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 twinjiye masengesho nago twikoreza abantu imitwaro tabasha kwikorera natwe turo turayikorera muze twinjiye masengesho twamagara Imana ya Isiraheli twamagara Imana yacu twamagara Imana ivuga bikaba yategeka bigakomera twamagara Imana ihindura amateka tindana na Yesu tindana n'Imana nukare kuri Imana itaguhaye umugisha Yakobo yaciranye na marayika abwira marayika arabwira ngo sinkurekura utamaye umugisha marayika arabwira ngo ndekura undeti sinkurekura sinkurekura barakirana bararwana paka mu gitondo marayika yanyavuga ngo umva uranesheje marayika aravuga tumva kubera kwakiranyije Imana n'abantu ngo ihindure izina ntago kitwa Yakobo ahubwo wiswe Isiraheli Nukare kuri Imana itaguhaye umugisha. Murano masengesho wire kuri Imana itaguhaye umugisha. Ngwino oyibutse abasezerano. Wire kuri Imana itaguhaye umugisha mu izina rya Yesu. Nago cyakuvuga ibintu byinshi. Ibyo natangazaga. Nago aya magiripe nibamvu ndikuvuga gutyo ariko murano masengesho ndashaka ko Imana izigaragaza nkakira message menshi. Ibi ni Imana yakoze. Ushaka kutiriza bitewe n'impamvu zitandukanye nago mbizi uzashyigikira abantu biyirije. Nutiyiriza ariko ndumva wakwiyiriza utabikora uzashyigikira abantu biyirije mu izina rya Yesu kandi Imana isaguha umugisha senga senga umuntu usenga naga zakurwa n'isoni Imana imva abantu baca bugufi bagasenga nawe senga n'umuryango wawe ninjira masengesho Imana izakore kuri wowe ikubohore mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti Shalom shalom.